S'il vous plaît, on a besoin des actions et des actions concrètes. Abana abaturage ba Kongo barakaye hepfo haruwaje ravuga atari koko muri kuvuga ko yuko ari urwanda niba ari urwanda yaba ari urwanda rwinjije koko niba rato kumva yuko aya mahoro mudashobora kugarura niba urabo bayagarura bivuze ngo abaturage basa nabarambiye kino gisirikare cy'a Kongo n'ubutegetsi bw'uno mugabo cy'isekende kuko nta cyabamariye nyine rero abaturage bo muri biriya bice ikintu gikomeye bo bari kuvuga bari kugira bati ese ko twumva ko Kongo itaka yikubiswe bavuga yuko iyo byanze ko bavuga yuko ari RDF yaba yaje ubundi koko niba ariyo bari gushinja izikabagaraguza gati gutya twakikurira hehe imana y'u Rwanda yabakingurira bakinjira wende ko twazabona inkuru twajya tuvuga dufite ayo mahoro cyuko cyitambwe rero nyuma yo kubona bamucanyeho muriro benda kumubagira ati bari baje kumuhiga hari ngo bamutwika ari muzima cyangwa bamurangize namwe ni murebe isoni ababahungu bafite ni murebe isoni n'ikimwaro bari kugenda na pe mubirebe rwose abasaba abantu murambira yuko bafite mutwe babafitemo spirit yo kuvuga ngo babatsinde bazi yo biva niyo bijya abone baba bacitse binibyo bita gucika inyendero iyo witegereje neza video bano baturage bari kwinjira muri hotel ciko citambwe yararimo ari abasivile bari guhiga abasirikari uhita uvuga ati uru n'urwenya turabyita inkuru mbara nkuru turabyita inkuru yukuri turabyita iki abasivile nibibando badafite imbunda nabona gakye ko rabinjiranye muri ibintu by'ibipanga. Enough Kivu. After more than 3 hours of discussion, an overview of the various military authority perspective and the measures were proposed to the President of Republic Democratic of Congo that the armed forces of the DRC can very quickly restore order in this part of the country and retake certain other localities which were occupied by Rwandan forces. Akakano mukumveneza, which were occupied by Rwandan forces. Yeah, cyakoze kweli. Igisebo kuri ndayishimiye na Tshisekedi baturetse ko atari utuntu dushya kuri bo cyangwa atari ibintu byaza ngo bibatungure bigire icyo bibabangamiraho batari ko noneho baracyambaye kandi ntabwo ari bo batangaje imyanzuro ifashwe imyanzuro iratangajwe na Ministry de Communication ndetse na Personal Speaker of Republic of Democratic Congo. Tumenyereye uko igisirikare iyo gifite umuvugizi byakozwe mu gisirikare bitangazwa n'umuvugizi w'igisirikare ibyakozwe na leta cyangwa guverinoma runaka bigatangazwa n'umuvugizi wa guverinoma nuvuga ngo Patrick Muyaya kuko rero umuntu nibura kano kanyu ugikanyakanya kuko aba yaza agatekateka imitwe akabeshyabeshya nyine akavuga nuvuga ngo n'inshingano z'igisirikare batangiye kuzimwegurira localité qui ont été occupées par les forces du roi de force rwandaise parce que c'est d'elle qu'il s'agit. En même temps, le président de la République a tenu à rendre un vibrant hommage. Abanye Kongo bagize bati naho ibintu bigeze. Nta musirikare n'uyu n'umushobora kuvuga imyanzuro mufashe kubijyanye n'akangaratete muri gushyiramo igihugu cyacu n'ibyo muri gukora n'uruho ni mugishaka kubivuga muri kubiha abasivile ngo bari bo babivuga. Ariko amahitamo meza asigaranye nayo gutakamba akabwira intare za sarambwa ati akivigoma. None ibi ikanyabayonga nayo yafashwe. Kanyabayonga yafashwe ubundi GDT Suminwa uno PM wa Republika ya Demokarasi ya Kongo yarakiri mu kirere ntekereza ko indege yari itarana landinga down igoma nibwo Kanyabayonga yafashwe ubwo yaramaze kuvuga ko igisirikare cye kigiye gukora ibishoboka byose rwose rekare ko umwanzi bagiye kumutsinda baba bavuga ngo umwanzi u Rwanda RDF n'utundi nk'utwo Kanyabayonga bayifashe indege itarana landinga down Kinshasa. Bonjour à tous, rekanize ko meze neza cyane, rekanize ko gahunda muri mozi komeza kugenda zicamwo cyangwa se zigenda ko mwari mwabyifuje mwaramuse mumeze neza cyane, reka mbifurize kugira weekend nziza, bamaze kuyinjiramo cyangwa se hari ababa bayimaze mu iminsi ibiri kuko buri ngo hari abayitangira kuwa kane, rekanize ko ibikorwa byanyu byose bikomeza kugenda bimera neza cyane. Ku bantu bakoze subscribe ku murongo mugari wa Mahabura TV, mbaha ikaze kuri uyu murongo mugari rwose, mwagize neza muri ifura dukomeza kubana mu bihe bitandukanye. Gobaje ne mu rugamba ziyujo mwiki gitondo tugiye kubyukira mu makuru na makuru yagezweho. Rero nizere ko niba utarakura subscribe hari igihe cyiza cyo kugira ngo winjire muri imbaga ngari tubana nayo umunsi kundi. Hari umuntu wanditse comment yarambaza ngo ari ku rugamba ntabwo uyu uryama, so I think yarebaga mu maso yanjye wenda akabona yuko haba harimo kuba areba wenda atariba neza uko byagakwiriye. Sometimes igihe kinini cyanjye ntabwo nyikoresha ndyama, igihe kinini ndyama amasaha make yashoboka, igihe kinini mba ndi kugenda nshisha amaso mu nyandiko mu bitangazamakuru ari nakongera gutya nkatera ijisho ku mboni zanjye ziba
ziri hirya no hino zigenda zimbwira ziti muri bino bice bihagaze gutya niyo mpamvu samutaye muzabona amaso yanjye ahora numunaniro ahora meze nkana ni ariko ibyo ngibyo it's okay turi hano kugira ngo dukore ibyo tugomba gukora giye nikigera tuzave mu nzira tugenda ariko ibyo kuvuga ngo kuruhuka ndabizi kuko ibi byose ntiwabikora udafite ubuzima ariko mba nagerageje ibishoboka uretse ko nabigira impamvu ngo bibe igihe kinini cyo kuruhuka ikindi nababwira wenda munze no kundangira umuti igihe hano mu Rwanda sinzi niba byarashize hari amaso yakundaga kuvuga yuko ngo yari ngo amaso ngo y'amarundi nange yaramfasha ari amaso mwarabibonye mu kumfata rero hari ijisho rimwe risa n'iryahuye n'akantu nakita akabazo gato akukabazo rero kaza kurifata kiramwe imiti bigenda bikira ariko nabonye bitarakize ngo ribe normali nkuko byari bimeze mbere so iyo ntago nye bitindaho cyane nuko umubiri umeze none uraguhinduka ejo ukagushyira haje ubundi ukagushyira hariya uza amakuru rero aze kumbwira ati nushyiramwe ibi ngibi bizagenda neza bibe neza cyane ijana ku ijana sinze ndumva ari iringiri rita mbona ritari normali nkuko byari bimeze before yuko ariya maso amfata mwaramutse neza rero abankurikiye muri hano mu Rwanda abankurikiye muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda nizere ko gahunda zanyu ziri kugenda uko mwazipanze aho bitarakunda ni mwihangane very soon biraza kuba byagenda neza tugiye kubyukira mu makuru agezweho hanyuma twakomeje gukurikirana ibyifatwa rya Kanyabayonga kugeza amagingo ya rero ntabwo ari cyo tugiye kuvuga naho ubwo mugiye kunyemerera dufate kajugujugu yacu tugende tuyigwishe ikincasa hashize amasaha atageze ku 9 hanyuma yuko Kanyabayonga babonye yuko yamaze gufatwa mwabonye igihiriri cy'abaturage urubyiruko rwo muri Butembo binjiye muri hoteli ivuga yuko ciko citambwe yararimo yibereyemo kumwe n'abagore n'abakobwa byahatu na hatu niko amakuru avuga uyu musirikare rero bagiye kumuhigamo abaturage ubwe nibo binjiye muri hoteli yabagamo bamusangamo ngo bamukuremo bamuryozi ryifatwa rya Kanyabayonga mu kugiramo rero ciko citambwe uyu muhungu kwa Chisekedi ni nk'abamurinda abashinzwe umutekano we icyo baje gukora no kumutorokesha bamutorokesheje rwose ku buryo kumugeraho byo byagoranye amafoto nabonaga inkuru meruka ya ninjoro narandiye ngo ndebe niba baba bamugezeho ariko aka kanya tuvugana ciko citambwe yacitse gahunda bari bafite nuko kwari kumusanga muri iriya hoteli bari banafite amakuru yuko yibereyemo kumwe n'abagore mu gihe yatangaga amategeko cyangwa amabwiriza y'uko urugamba rugomba kugendana mu bice bya Kanyabayonga nibura ngo barizwa mu birometero bitari munsi y'170 aho yari yibereye mu mayoga n'ibindi nk'ibyo byose abaturage baza kubimenya ati kugira umusirikare w'ikigwari nk'uyu nguyu mwibuke ndabasubiza inyuma gato ciko citambwe hari hashize amezi agera kuri 2 gusa bamuhamagaje Kinshasa nyuma y'uko za rwindi zari zafashwe hano mu burasirazuba bwa Kongo za rwindi zarafashwe za Kanyanzari zirafatwa ndetse na hariya mwibuke ni Rubirizi ni hehe ni cyane Kanyanzari hariya kwa iwabo wa General Sultan Makenga ubwo hafatwaga bisa n'ibyaciye igikuba Kinshasa ndetse binaba ngombwa yuko bamwe mu basirikare bari bafite uruhare runini mu kuyobora urugamba bahamagarwa ngo bajye gusobanura uko byaba biri kubagendekera uyu citambwe rero baramuhamagaye ariko urumva kuba yari yaragarutse akigira muri hoteli n'ubundi yagira aba bahungu bo kwa Chisekedi n'ubundi by'umwihariko bari close na Chisekedi bagira hariya nta kintu babakoraho kidasanzwe nta bihano bidasanzwe babaha wenda byo kugira bati ibyo kugira bati mwishura urugamba cyangwa mwanze gukora ibyo mugomba gukora ku rugamba ubwo rero nawe niko byagenze abaturage rero urubyiruko bari bavuze bo bari biyemeje yuko bagiye kumwishakira bakamukaranga yumva aho kugira ngo asige ibice nk'abiriya cyangwa se igice nk'akiri gisirikare cye cyasohowemo bigwe mu biganza by'umwanzi M23 nk'uko FARDC ndetse na koalisiyo yayo yose baba bari kubona M23 nk'umwanzi ikintu rero tugiye kubyukira mu iki gitondo ntabwo ari byo kugaruka muri Kanyabayonga yo yafashwe na M23 byarangiye ahubwo andi makuru yaza kuba mashya ni ukubabwira ko za Butembo na hariya warikari wenda nabo bashobora kuba bahacakira mu masaha makeya mu gihe byaba murabizi ni kuri Muhabura niho nyine muza mugira muti rugamba turabyizeye ubwo twabibonye ahangaha ndacyategereje ababwira ko haba hafashwe simbizi wenda bafite suruse zabo kugeza amagingo aya nta makuru aranyemeza niba koko warikari ndetse na kano gace kaba akafashwe ubwo niba warikari na Butembo niba haba hafashwe byo rwose amakuru ntago yaba yari yajya hanze gusa tageti biravuga yuko kwerekeza Beni ngo byaba ari byo byiza cyane cyaba ari igisubizo kuri aba baturage bamaze iminsi bicwa na ADF ibi byihebe cyangwa se aba bateroriste bavukiye muri Uganda ibi reka tubice hejuru mbereke ikintu kigiye gutuma babwira ngo ni mukuru wa gatebe mu ntiza amatwi tuganire Kinshasa hashize amasaha atageze ku 9:03 nibwo amakuru amenyekanye yuko inama yateranye inama y'igitaraganya inama y'ukubagaho y'abasirikare mu isoni n'ikimwaro n'agahinda mu basirikare bari gutitimira barebanaho ku buryo ntacyo kuvuga bafite bicaye bamara amasaha 3 bavugana muri uku kuvugana nta kindi kiri ku meza y'ibiganiro yabo abasirikare b'u Rwanda bafashe Kanyabayonga
nibo batwinjiranye nibo badutsinze nibo batsinze urugamba ngibi biganiro bimaze amasaha 3 bigunganisha abasirikare bo mu nzego zo hejuru ikicasa nituganira ibintu bavuze namwe muraza kwifata mu maso baba bankurikiye muri Uganda baba bankurikiye muri mu Rwanda abari Burundi n'abari muri Kongo mbese muraza kumirwa reka muri ishyo mvugo iki gisirikare kimaze kigize izino meeting zimeze gutya zirenze enye mu gihe kitageze ku minsi 60 noneho muzi ikintu gikomeye abaturage b'Ikinshasa benshi batangiye gufunguka n'abakoresha ama resources sosiyo batangiye gufunguka bati niba koko iyi Kongo ikomeje gutaka yuko ari u Rwanda rwaduteye turakura hehe amahirwe urwo Rwanda koko rwinjira ruza bari rwo rufata ibi bice byacu baducungira umutekano ibi nabibonye hangaha biri kwivugirwa cyane n'abaturage bari Bene n'abaturage bari ahaza butembo n'abaturage bari Kanyabayonga bari kugira bati niba koko kuri u Rwanda rwinjiye yabatwara dutomboye ntibazavanga bivuze iki abaturage b'Ikinshasa majorities batangiye gufunguka no kumva ibirego nuko kwikura mu isoni n'ikimwaro kwabo bahungu bacize kedi bati murakomeza kuvuga yuko ari u Rwanda M23 ni murashaka kubivuga ya uwaduhiye umana y'u Rwanda koko akaba aribo tukabona n'uburyo bakinjira koko bakaza bakatwifashiriza kuko mwarananiwe igihugu ntigifite nyiranye tugiye kwinjira rero muri iyi nama yabaye turaza kureba ibyavugiwemo ni ibintu by'amyakasa mutwe nyine nakumiro mu basirikare bafite isoni n'ikimwaro ibi bari kubigereka kuba PM cyangwa se Prime Minister wa Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo murabize ejo bundi yari ari Goma ariko yaje Goma n'ubundi avuye mu bice ngo byegereza abutimbo ababwiye yuko ngo batazigira bwose noneho kuri inucuro ngo bari ka M23 ngo be yakoze amwe kirenge bamukomera amashati nuko niwe mugore twari dukeneye azi Goma ati nabonye Perezida Kagame avuga kuri France 24 yuko yiteguye intambara atari ko hoya ati kuko ntiyabitinyuka ati ahubwo tuzamusangayo nubwo we atigeze mentioning izina ariko Patrick Muyaya uyu mugabo w'umuhubutsi wa Tshisekedi yahise azavuga yuko uyu PM wa Kongo yavugaga cyangwa se ari Kagame ngo yari gusubiza Perezida Kagame muri izi campaign hashize amasaha ataragera kuri 28 avuze ati abantu bo mu burengerazuba ubwo ntago twabica ku ruhande ni Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuze yuko bazadutera batanavuye iwabo bakadukuraho ubutegetsi n'ibindi nk'ibyo atari ku ikibabaje nuko bibagirwa ibyo duhora tubabwira tubibutsa ubwo naba bo mu burengerazuba tukagira naba bari mu majyepfo guturahasanga ndayishimiye n'indongozi ze ati ibi barabivuga ariko u Rwanda ruratera ntabwo ruterwa amashyi kacikaci bati ibi bintu uvuga ntabwo ubeshye kuko twamaze kubibona kuko ni Perezida Kagame wabasubiriyemo ntabwo ari ubwa mbere babigerageje kudutera ariko basanga ntabwo u Rwanda rute ntabwo u Rwanda ruterwa ruratera ibu butumwa rero ni bugende bugire kwa Tshisekedi n'uwo ndayishimiye uhora wikangata n'aba bahungu be yuko ngo bashobora kugira icyo bakorera u Rwanda ibi bintu Perezida Paul Kagame avuga ntabwo ni ibintu avuga ubona ahagazeho n'amaguru ye abiri kuko bifite ibikorwa bibishyigikira ibi bintu Tshisekedi n'izi ntugo zize n'aba abahungu be none niba ari kuvuga none ikintu gitangaje tugiye kwinjiramo mu kazo kumirwa mu byukuri iyi nkuru nzindukiyemo ni inkuru nanjye ubwanjye ndi kuyitegura nari mfite ibineza neza byo kwibaza ngo Kongo ifite nyirayo inama y'igisirikari yateranye umuvugizi w'igisirikari ntabwo ari we watangaje imyanzuro ifashwe imyanzuro yakasa mutwe ntabwo ari we watangaje imyanzuro ifashwe imyanzuro yatangajwe na ministry de communication ndetse na personal speaker wa Republika ya Demokarasi ya Kongo tumenyereye uko igisirikari iyo gifite umuvugizi byakozwe mu gisirikari bitangazwa n'umuvugizi w'igisirikari ibyakozwe na leta cyangwa guverinoma runaka bigatangazwa n'umuvugizi wa guverinoma nuvuga ngo Patrick Muyaya kuko rewe umuntu nibura kano kanyu ugikanyakanya kuko aba yaza agatekateka imitwe akabeshyabeshya nyine akavuga nuko ngo n'inshingano z'igisirikari batangiye kuzimwegurira aho abanyekongo bagize bati naho ibintu bigeze nta musirikari n'uyu n'umwe ushobora kuvuga imyanzuro mufashe ku bijyanye n'akangaratete muri gushyira mu gihugu cyacu n'ibyo muri gukora n'uruhu nimugishaka kubivuga muri kubiha abasivili ngo abari bo babivuga ishyano ryagwiriye Kongo n'ubundi byo riracyakomeza kugenda rikura harya rindi ryo muri Gashyantare numvaga bavuga nubwo ntigeze nsoma ngo ndebe ishyano rya Gashyantare uko ryari rimeze mu Rwanda ababizi muze kubimbwira muri comment mwaramutse ubwo tugiye kwibanira kuri buno buryo ni ikiganiro kiryoshye ndagira ngo ntimuze kukireba ibice mwebwe ni mukuru wa gatebe ndabizi turi muri weekend yewe nambasasanuriye mbere ku kuntu ibintu bimeze iki gisebo kigiye ku bitugu rya Tshisekedi ni Tshisekedi nabonye nawe watangiye aho yibereye kugira ati ndanze nta mugabo upfa adasebye kuri iyi nshuro menya ari by'igisebo kiruta ibindi kigiye kumfata nabonye yatangiye gutanga uduspeechi cyangwa se gusohora udustatement tumeze arimo arabwira abaturage ba Kongo ngo rwose ngo ntimugire ngo ibintu turi gucamwo ntimugire ngo ibintu ndi kubona mu gihugu cyanjye ntimugire ngo ndabyirengagije cyangwa ati ntabwo mbibona mwo kabyara ati ndabibona kandi mbyegereje ku mutima sibyo
ati ndabibona kandi ati ndi kubitekerezaho ati mbishyize ku mutima n'ibitekerezo byanjye byose nta kindi yabasha kurenzaho aka kanya ntafite ubushobozi bwo kubabwira ngo ngiye kubakura muri situation turimo igihugu kiri muri igihugu ntago umuntu yatenye kuvuga yuko kiri muri critical condition sinzi niba bivuze niba wabona kubihera n'uburyo by'explaining Republika ya Demokarasi ya Kongo imboni yayo indongozi zayo ku rwego rwo hejuru zose imboni ziri mu burasirazuba bwa Kongo ariko ntacyo gukora bafite narebye uburyo aba bahungu bacisekedi basowe muri kanyabayonga bataka nk'uduhinja nuko uvuga ngo ishyano ryabaye noneho hari abahunze birabakundira hari nabandi babaye frustrated cyane ku buryo gusohoka byananiranye batangira kugenda bafata abasore babonaga aho ngaho babahata amasasu abasore nabyo bakoze kwari kwirwanaho babakubita n'imbunda ariko bamwe nabonye babarasiyemo simpamye ko niba hatari nabahasize ubuzima so ni Kongo rero umuntu atatenye kuvuga yuko iri muri critical condition hari ibiri kubera Kinshasa nduvuga ngo gisebe kiri kuva mu burasirazuba bwa Kongo kiragenda kigasanga indongozi ikinshasa so ni mukuru wa gatebe rero mbere kukuntu tubigenza Iso konfite hano igiye kutugezaho ibyabereye muri kino cyumba cyahuye mu zino ndongozi zo ku rwego rwo hejuru mu gisirikari cya Republika ya Demokarasi ya Kongo hari umuntu wambwiye ngo namize izindi ndongozi ry'abarundi so desore nyine kuko ndo umurundi nk'abo munyarwanda nk'aba umunyekongo byose ndibyo wamugani wa wa muntu muraza kwihangana nekeza guko nta kintu bitwaye so iso konfite hano yaje iri mu rurimi rw'igifaransa nagerageje nifashisha gogo kugira ngo nibure bimereze mu cyongereza tubashe kubyumvikana aho bukeye bukeya ariko ndimo ndi kwihugura mu gifaransa mu misiri imbere ndagiye mbakubita ubunyunyuko mu gifaransa kuri iyo nizaje bigenda neza so reka wenda kugira ngo twinjiremo neza turebe ukuntu ibintu bimeze aho abantu bahise baheraho barataka batanga ibitekerezo bati ngako akasa mutwe ka Republika ya Demokarasi ya Kongo cyakora kuri no nchuro byanga bikunda nubwo ikincasa bakivuga yuko kwicarana na M23 ari igisebo bitanashoboka abahanga nibigaragarira n'udashaka kubibona nuko ariyo mahitamo yanyuma bafite nuko ari nacyo kintu cya saving ubutegetsi bwa Kongo tureka abaturage kuko Tshisekedi yamaze kugaragaza yuko iby'abaturage nta kintu bimubwiye ariko amahitamo meza asigaranye nayo gutakamba akabwira intare za sarambwa ati nimucururuke intare za sarambwe nazo zavuze yuko nta muntu n'uyu numwe kuri iyi nshuro ufite ubushobozi bwo kubabwira ngo stop habe numwe uburyo ba ino progress yabo abantu bagize bati iri kurundi rwego kugufata gace bakubita bafata gace kamwe tubiri dutatu turimo koalisiyo ingana kuriya turimo abasirikare barenga 50,000 kugeza ubu abantu bibaza umubare wa 23 bikabayobera niyo abantu bashatse gutekinika ngo bavuge ngo nabo basirikare b'u Rwanda nabwo bagira isoni kuko impuguke za UN ikinshase bavuga yuko abasirikare b'u Rwanda bari gufasha 23 ari aba bagaragaje n'impuguke za UN kandi impuguke za UN ntizigeze zivuga yuko nibura n'abasirikare bagira ku 5,000 bari estimatinga nyine bakageneraliza ati ni hagati y'3,400,000 niyo mathematical estimation yayo yabo ibigenda igaragaza bati rero niba ni nabyo koko nabwo kiri huze kuba ari igisebo so reka twinjire mu gutya rero source mfite hano ivuga gutya niyo tugiye kwinjiramo turebe kuko ndaza no kubasomera bimwe mu bitekerezo byagiye bikurikira Meeting of High Defense Council expanded after the occupation of several towns by the M23 in North Kivu. After more than 3 hours of discussion, an overview with the various military authority perspective and the measures were proposed to the President of Republic Democratic of Congo that the armed forces of the DRC can very quickly restore order in this part of the country and retake certain other localities which were occupied by Rwandan forces. Akakano mukumve neza, which were occupied by Rwandan forces. Chakoze kweli. Declared the minister Patrick Muyaya. At least hano twakabonye ho ngo Sylvain Bomusa Ekenge. Uyu mujene ntakibasha kuvuga nako ni umusaza. Abahungu bose urebuka ukagira ngo bisize twatuvuta twari hakurya muri Kongo. Ari umusirikare rw'ubundi urebe ukavuga ati abahungu bose bari koroze n'ubundi biba byararenze kirya bikaba so ibi rero ni byitangarijwe na Patrick Muyaya sibyo tugenekereje nuvuga ngo habaye inama y'abayobozi bo ku rwego rwo hejuru mu gisirikare bamaze hafi igihe kigera ku masaha atatu sibyo ku masaha atatu bagira ngo barebe niba hari imyanzuro bashobora gufata nyuma yuko M23 yigarurire kanyabayonga iyo myanzuro rero kishingiye ku kinini cyane cyangwa se cyo bari bagamije nuko ngira kwigarurira kandi mu maguru mashya byihuse ibice
bashizemo ngo nibindi bice ubwo nikanye bayonga ariko ngo nibindi bice ngo M23 ngo yari yarigaruriye abaturage bakibona ino statement igira hanze bagize bati ngirishyano rya gashyanare none se Patrick Muyaya yagize mu gisirikare n'ubyo kujya ajya kuvuga iby'igisirikare giye gukora okay no muvugizi wa guverinoma ya Kongo ariko ibyo twiye kubigira igitangaza none se kuvuga yuko bagiye gushyira mu imbaraga bagafata ibi bice byose yabiyukanye abayonga n'ibindi bice M23 yari yarigaruriye tubereke amakopi arenga 6 ya statement zimeze gutya izo kuvuga yuko ngo bagiye kuri amfosinga kongera mu imbaraga ngo bagakuramo ngo bakarikipera bakaristoringa bakigarura ibindi bice ngo byose ngo umwanzi yari yarafashe aha niho igisebo mu iki gisirikari mu byukuri amafoto ndayafite reka nze ndaza kuyabereka rwose noneho aya mafoto yo hafi yose ndagerageza nyabereke n'abasirikari ubona bakonje n'abasirikari ubona bafite isoni uburyo bari kureba naho ndira yakova se mu musirikari ni umunyerondo wo hakurya iyo ngiyo ukumbuka bana nyine ni gitangaza bivuze iki hari abavuga yuko kuko babihengekeye kuri Patrick Muyaya ngo abari ugira icyo atangaza nibura ari we muntu utazi ubukana n'uburibwe bw'abasirikari bari kugwa ku rugamba niyo mpamvu mwana bonyina Tshisekedi ndetse n'uyu Muyaya we bakunda kuvuga nkaho isasu nta kintu rivuze kuri bo ariko abasirikari kuko bazi uburibwe bwabyo aba bahungu ba FARDC kuko bazi uburyo bagenzi babo bapfira mu maso kuri no ncuro ngo biraguye kubaha inshingano ngo bagire icyo basobanura igisebo kiri muri iki gisirikare ni mwibuke mbere yuko ngira ngo ni mu kwakane by the way bateranye na kaye gace bari bafashe nabwo barongera bahura gutya icyo gihe n'umugabo bita Jean Pierre Bemba yarakiri ministre w'ingabo nawe bamukuyeho mu minsi 5 gusa yari yanajana mu burasirazuba bwa Kongo agira ati nje kubatiza kabaraga anje kongera kubabwira yuko mugomba gushyira mu imbaraga mukigarura ibindi bice afate kajugujugu yisubirira Kinshasa akigenda baba bigarura ibindi bice birenga ama andi mazone arenga andi marukare tarenga muri 5 akivigoma none ibi ikanyabayonga nayo yafashwe ubundi Judith Suminwa uno PM wa Republika ya Demokrasia ya Kongo yarakiri mu kirere ntekeza ko indege yari itaranarandinga down igoma nibwo kanyabayonga yafashwe ubwo yaramaze kuva ku gisirikare cye kigiye gukora ibishoboka byose rwose rekare ko umwanzi bagiye kumutsinda baba bavuga ngo umwanzi Rwanda RDF n'utundi nkutwo kanyabayonga bayifashe indege itararandinga down Kinshasa igisebo gikomeye kino gisoda kitari strategique duce turi bakabaye bifashisha ubundi kanyabayonga abahanga ndetse n'abazi uburasirazuba bwa Kongo neza nkurikije amasoko hano icyambwira bavuga yuko ni nko kurandura igice igitari kugihiriye mu mizi nuvuga ngo igisirikare cya Kongo kuri inshuro mu burasirazuba bwa Kongo cyo kirasa n'icyamaze kuruzinga imbere n'inyuma kuko M23 ntekereza ko aribwo bwa mbere yabibonye inzira iyorohereza kuba yakinjira Benin neza yewe n'iyi rubero ngo nibwo bwa mbere bayikozamo ibirenge mu gihe cyose barwanye byitwa ko bibinda bayifite bigaragara warikareho ntago mwigeze mu minsi yashize hari imirwano yigeze kuvuga twumva ko M23 iri kwerekeza warikare ariko icyo gihe ntibyakunze gusa kuri iyi nshuro niyo niko gace kari mu maso yabo bafata isani saa babishakira ndetse n'ibutembo noneho rero bati kuba bagerekeje kuri Patrick Muyaya nyine niyo tekiniki y'igisirikare cya Kongo gisigaranye aba baci ko citambwe tutazi iyo yarengeye abaturage bari kumushaka ngo bamutwike n'abagenzi be bazubukana bw'ibyo bari guhurira nabyo ku rugamba bati rero kuri inshuro ntibishoboka yuko babwira abasirikare ngo nimutuvugire ibi ngibi nimutuvugire ko bigiye kugenda gutya none se reka mbabaze niba mwaragiye mukurikira amakuru abera mu burasirazuba bwa Kongo kuko iyi statement mwebwe ntimuyifite ivuga ngo twafashe imyanzuro twafashe ingamba zihuse z'uko tugiye guhita dukora umwanzi mu bice yigaruriye noneho bo ntibagishaka no kuvuga M23 barashaka kuvuga ngo ni Rwanda Defense Force nibwo ngo bisoundinga neza abaturage barambiwe ibi bintu byo kuvuga ngo ni RDF cyangwa se ngo kuvuga ngo ni Rwanda Defense Force urumva hano mfite ubutumwa bwinshi cyane nagiye ngerageza kugenda kira mu Kinyarwanda abanyekongo murabizi ko nabahanga cyane mu Gifaransa ariko kwera aba bahungu bafite soni pe hari uwaje arabita ngo ni orchestre wenga muzika ndati Patrick Muyaya nous sommes fatigués très fatigués avec des réunions nous avons besoin des actions par des réunions aux emprunts de temps pour des réunions mais des actions s'il vous plaît on a besoin des actions et des actions concrètes
abana abaturage ba Kongo barakaye hayipfo hari waje ravuga tari koko koko muri kuvuga ko yuko ari urwanda niba ari urwanda yaba ari urwari rwinjije koko nibura tukumva yuko aya mahoro mudashobora kugarura nibura abo bayagarura bivuze ngo abaturage basa n'abarambiye ikintu gisirikare cya Kongo n'ubutegetsi bwo mu gabo cy'isekende kuko nta cyabamariye nyine aba baturage nibura bano baturage ubundi bakanye bayonga wenda aho ntago ari cyane nkuko ariko nituza ibice bya Ituri n'ibice bya Beni bari bamaze giye bakorerwa genocide kandi bo noneho ntanubwo ari genocide against a group ethnic nabo bica buri muturage kuko ibyihe bikihe bikigiye kwica abantu nta ntikiza kirubano ubahingukiyeho wese batekenga down rero abaturage bo muri biriya bice ikintu gikomeye bo bari kuvuga bari kugira bati ese ko twumva ko Kongo itaka yikubiswe bavuga yuko iyo byanze ko bavuga yuko ari RDF yaba yaje ubundi koko niba ariyo bari gushinja izikabagaraguza gati gutya twakikurira hehe imana y'u Rwanda yabakingurira bakinjira wende ko twazabona inkuru twajya tuvuga dufite ayo mahoro iyo witegereje neza video bano baturage bari kwinjira muri hoteli ciko citambwe yararimo ari abasivile bari guhiga abasirikari uhita uvuga ati uru ni urwenya turabyita inkuru mbara nkuru turabyita inkuru y'ukuri turabyita iki abasivile nibibandu badafite imbunda nabona gakye ko rabinjiranye muri ibintu by'ibipanga abasirikari barinda citambwe nta burenganzira bari bafite bwo kurasa bari abaturage nabo barabizi uko bari mwiso n'ibyuko umusirikari yakabagira ibyo akora atabikoze noneze n'uvuga ngo niba bari abarinzi baramurindiraga muri iriya hoteli n'ubundi yarabafacilitating agakwibonerizo ndaya abahungu bacisekedi babashinja gukunda abagore cyane ndezuri kubivuga ariko ni ibintu bigaragara mu gese nimujye mubona hano zagoma nimujye mubona hari za uvira bari guceza nini ku muhanda izuba riva n'ibyuma mu ntoki bino biyoga byadunda ubwonko biciriza na gutyo basinze ibi bintu sinzi niba umuntu abivuga niba sinzi niba bikibarakaza kuko ni ibintu bigaragarira n'udashaka kubibona hanyuma ibi bintu byo kongera kugororo yuko ngo Rwanda Defense Force yafashe biya bice ibi nta kintu bigiye Rwanda ibi rwose ni uturirimbo niba koko bifasha Kongo Rwanda nibwo buryo ruri gufasha Kongo mu butegetsi bwayo niba kwifashisha izina ry'abaduri Rwanda Rwanda it's a star ibi byo nta ukibihakana it's a star obviously n'udashaka kubibona arabibona niba koko ari uburyo bifasha ubutegetsi bwa Tshisekedi Rwanda ntiruzajya kwirirwa rurya kubahanira copyright ubundi gukoresha izina ry'undi muntu mu nyungu zawe ubundi birahanirwa ariko koko niba Kongo ari byo biri kwifasha mu butegetsi bwa koko ubona ko ari byo biri kwifasha byonyine ubwo ntabwo Rwanda rwakwirirwa rubikreminga kandi ntiruzabura gukomeza gahunda zarwo sibyo abatera imboni rero Kinshasa ni Bujumbura bati aba bagabo b'inkunda rubwa kuko barabiharaniye ubwo nundo yishimiye na Tshisekedi rero zo ngwatinya kuvuga ni inkunda rubwa kuko rwose ibi ni ibintu bakoreye batigeze baco ku ruhande abati gisebo noneho bambaye kugira ngo bagiclearing birasaba yuko koko iyi coalition aba bahungu b'abarundi bari ku butaka bwa Kongo gufasha Tshisekedi muri iyi ntambara bakiminjiramwe agafu noneho mu rwego rwo kwanga kubikomeza zino statement ziri gusohoka zivuga ngo gisirikari cyacu FARDC forces armées ntago bakiye kuvuga noneho ngo nabadufasha bo barabirengagiza ntibashaka kuvuga ko bari kumwe n'abarundi ntibashaka kuvuga ko SADC iri hariya hafi aho aba Malawi South Africa SANDF ntibashaka kuvuga ko TPDF hari ubwo n'abasirikare ba Tanzania bo bararuca bakarumira nta bindi bindi bashaka aravuga ngo ni cyakora na wazarendo bajya bapfa kugenekereza bakomekaho nta nubwo bashaka kuvuga ko ari FDL n'Irab bakabishyira ku ruhande bakibati urabona noneho twatsinzwe byagenze gutya na gutya mu rwego rwo kumvikanisha yuko ari bakeya bati rero igisebo kuri Ndayishimiye na Tshisekedi baturetse ko atari utuntu dushya kuri bo cyangwa atari ibintu byaza ngo bibatungure bigire icyo bibabangamiraho batari ko noneho baracyambaye kandi nibareba nabi cy'ubuziraherezo barebye nabi cyaba icy'ubuziraherezo kandi hari ibintu nigeze kubabwira tugitangira ngende mu buryo aba bantu bahuriye ngo bagiye gutabara Tshisekedi narababwiye ntibyanga bikunda ibi bintu bizasiga abanza bari inshuti bo wenda ntituzabigira itangaza kuko nta mwanzi uhoraho wa politiki nta n'umukunzi uhoraho by the way dushobora kubona indongozi ejo ziza zitakamba ziti Rwanda turabinginze noneho twararangaye twarashutswe nimureke dufatanye nimudutize ibitekerezo kuko ibintu biratudogeranye abahanga ni nabyo babwira Tshisekedi bati ibi bintu byo gushaka kwijundika perezida w'u Rwanda n'ubuyobozi bwe no kwijundika ku Rwanda muri rusange you are a loser for now you are a loser bibaye ngombwa you have to check muri ngunu kareba ngo aho ari ukwitwara kino gihugu mu gutya nk'umwanzi aho nunguka ndaho mumbanije wamara kubona aho nguka ariho bino bintu uri gukora by'ibyunguru y'igihugu cyane ugakomeza wabona ibyo bigihombya ugakora ibintu mu nyungu za bene igihugu atsidiyo kubikora mu nyungu za Tshisekedi ni umucuruzi kandi ukanye ngesina navuga yuko hari ikintu ari guhomba muri ino nama ubundi bajyaga bamutumira akabarimo ntabwo yararimo
twategereje ngo turebe yuko hari imyanzuro cyangwa ijambo ruruta yandi ryavugwa na ministri w'ingabo Unogai Kabongo uyu giye heje bune utaramara n'amezi abiri ntacyo yavuze kuko ntacyo ashoboye yaraje bwira abanyekongo ngo ngiyemba high promise nibura within three months ngiyewe hari ibintu ndabanakoze ati muri kuyu Jean Pierre Bemba waje akababeshya ati ngiye hari ibintu ngiye guhindura ngiye barabihindiye kuko kanye bayongera afashwe kandi cyari gice kiri strategique cyane ku gisirikare cya Kongo ubwo rero niyo promise yahaye abanyekongo cyakora hari abagabo baje mu bihe bibi uyu mugabo unugiye kuyobora ino ministeri y'ingabo za Kongo yaje mu bihe bibi uyu mu ministeri w'intebe wa Republika ya Demokarasi ya Kongo Judith Suminwa Tuiruka yaje mu bihe bibi baje mu bihe igihugu kiri mu kangaratete kuruta ibindi bihe byose byabaye ku butegetsi bwa Tshisekedi I'm telling you the truth ubu ntekereza ko uno mugabo Samuel Okonde ahana ari kwinywera amayoga yimiriye neza avuga ati sha ayo nariye narayariye ni mwivuru gutene ibibazo mwumve ubukana bwo kugira inshingano hano ku butaka bwa Kongo ariko ni murebe iki cyumba giteraniye mwe abasirikare bangana gutya amezi imyaka ibiri ishize batarafatana santimetero ni nibwo ngo reka mbabwire ikintu kimwe ubundi inkuru hari amakuru twagiye tubaha mukavuga ngo turabafana ba M23 mukayumva nkaho ari ibihuha mukayumva nkaho nyine ngo Rwanda ngo rufasha ngo nyekongo bavuga ikinyarwanda ngo natwe ngo tuba turi ku ruhande rwabo nibindi nkibyo no way nimo hari umugabo nabanye uri gufatanya uri gukora akazi kika uri gukora inshingano as a personal speaker wa Republika ya Demokarasi ya Kongo umugabo wita Justin Kabumba uyu ni umunyamakuru utangaza inkuru ari kubona wegamiye mu kwa ku butegetsi bw'ikinshasa ubundi niwe muntu yo hari akantu kagisiyo kameze neza igisirikare cya Kongo cyakuze yagatangazaga n'igisirikare kitaragatangaza kuri inshuro ni umunyamakuru apari yo kuba yarigize umuvugizi wa guverinoma ariko ni umunyamakuru utari wureke kwikorera akazi izi nkuru zishyushye zose ziri kumera gutya niwe wa mbere uri kuri zishyira hanze ifatwa rya Kanyabayonga yarivuze hadashize iminota 47 ribaye kubera iki ntamahitamo nawe afite ubundi kera yarazaga akavuga mwibuke hari mu kwezi kwa gatanu kwa kane gushyira kwa gatanu ikinshasa bari bafite tekinike yo kuza gukora amafilime barazaga bagafata abasirikare bakabashyira ku misozi yo hejuru ahantu ubona imisozi idatuwe n'abantu bagafata abasirikare babo bakamumira nk'abashyize kuri patrouille bakagenda barasa mu misozi bameze nk'abari guhangana n'umwanzi ariko wabiri banyiruka bona bari kurasa abantu batabasubiza none tuvuga ko FARDC iri kuri kalibre yo kurasa M23 ntibabasubize ariko ubu nizo izo video twagiye tubona no izo video barazishutinga gukomeza ko bari kuzishutinga soforume ya filme barangiza bakaza prodinga ati ngaha twafashe rwindi turayigaruriye za kibirizi twahafashe umwanzi twamukuyemo bagahita babipublishinga ati nuko bimeze ati turagira ngo tubabwire yuko igisirikare cya Kongo kiri gukora ibi babikoze igihe kitageze mu minsi 7 babona nta musaruro biri gutanga barabireka impamvu mbikubwiye rero Justin Kabumba ari mu bambere bavugaga ngo ngibi ngo dore action ngo FARDC irimo kuri inshuro se yabisubira byatanga ikizi kuri inshuro ntiyabisubira cyaba ari igisubu kigaragarira buri muntu wese niyo mpamvu rero kuri inshuro agira ati ndabaha makuru noneho ya nyayo kuko amahitamo arasana yarangiye amahitamo yarangiye mu gisirikare cya Kongo amahitamo yarangiye muri kuri uyu Tshisekedi kuko ari kureba akabona nta maboko afite ntekereza ko opposition Tshisekedi yamaze no kwinjiramwo ari nka ya yindi Laurent Désiré Kabila yararima yo kugira ati ese niba abahungu nohereje ku rugamba nabaguriye imbunda z'ubwoko bwose suko wowe narabaguriye barazifite izi mbunda za CH kandi noneho zirasa batanazirimo nibura bakabaye bazifashisha barazifite barazi ntacyo ziri gukora nabahamagariye ababafasha babatabara bavuye sauza bavuye imihanda yose nabwo biranze ese ntabwo naba mfite abagambanyi kuko nuza kureba neza uraza kwibaza uti bundi izi mbaraga ziri mu butaka bwa Kongo kuki zinanirwa M23 iki ni ikibazo twakibaza kano kanya tukirengagiza impamvu iyo kuba M23 ifite impamvu irwana ubundi abahanga bose bahuriza ku kuba impamvu M23 irwana iraruta bino bintu byose turi kwibazaho icyo twita cause impamvu itera impamvu yo gukora ikintu iraruta ibi byose turi kuganiraho M23 regardless tudakunda kumva amakuru ngo yatakaje abahapfuye barunaka hapfuye barunaka buriya ubukomere bw'igisirikari kandi aba bahungu ba M23 amakuru twamaze kubona nuko barwana systeme mu kotani inkotanyi mwabonye tekinike barwanaga nugira amahirwe yo kurwanira n'umusirikare w'u Rwanda azakubwira yuko abasirikare bakuru bafanda ba wagiye wumva bagiye bakura ibitendo hano za Butare uzumva yuko bagendaga bakigererayo neza bagafacinga umwanzi bikuyeho kuvuga ngo bafite inyenyeri ku rutugu
nibo babanzaga imbere abasirikari bakaza babakurikiye ati urugamba rurakorwa gutya mu gihe abahungu ba Tshisekedi turi kubona bari kwigira mu mahoteli bagasanga y'abagore no kwishakira indaya bagatanga amakomanda bibereye mu mahoteli bagasobanura uko hadu yagiye kurwanywa bariryamiye biragoye nyine mu 23 rero abayikurikira bazi ibyayo n'imikorere yayo bavuga yuko bafite iryo banga ryo kuba birwanira nkuko inkotanyi zari zimeze kiriya gihe abasirikari bakuru aribo bajya imbere ntabwo umusirikari mukuru urabona agiye imbere ngo umusirikari mutoyo ngo bari utinye gukoresha imbaraga zose z'umurengera kugira ngo umwanzi aba yapigwa ya cyangwa se yakubitwa impamvu nari nkubwiye ngo ibigaragaza ubukana bw'iki gisirikari cya M23 aba basirikari bakuru bayo turacyababona baracyavuga baracyasobanura uko urugamba rugomba kugenda bivuze iki baracyari bazima kuba bakiri bazima ni ibisobanura ubukana n'ubuhanga urugamba rwabo ruri gukorwa barajya imbere ku mirongo y'urugamba bagafacing umwanzi bagahangana maso ku maso bakamukuraho bagomba kumukura bakava nyine ubuzima bwabo bukiri buzima ibi nabyo umva ari igisobanuro gifatitse cyo kuba M23 ishobora kuyifita imbaraga icya mbere nari nashatse kubabwira ngo buriya M23 kuba tudakunda kubona imibare yayo ngo batakaje barunaka M23 bari kuri calibre yo kurwana niyo haba bato yateye rimwe abasirikare 900 niyo hagaruka abasirikare 30 bo bakumva ko ku mutima wabo itsoke impamvu iraruta ibyo byose turi kwibaza by'abapfa by'abatakaza ubuzima n'ibindi nk'ibyo byose barashaka gusavinga ubuzima bwa bene wabo badafite kivurira barashaka guhagarika iyi genocide UN yamaze kugaragaza yuko yenda kuba ku butaka bwa Congo ururebye yatangiye kuba ariko ntifite uyihagarika ejo hari umuntu wari uri kumbwira ngo rega iyi UN mushaka kwirirwa muri rimba ni muyubahe kuko yihuriyemo ibyo bihugu byinshi binakomeye n'ibyayanditse ariko itsa ni igihuha ni murebe ibyabaye ku butaka bw'u Rwanda UN yari ihari genocide iratangira bapakira abasirikari babo banafacilitatinga bicanye binjira muri Congo ni nayo mpamvu turi kubona izi ngaruka zose n'uzo kugira ngo UN ibabajwe na ni genocide yabaye ku butaka bw'u Rwanda buriya niko umuntu yavuga uretse kuko baraje bakayishyira mu nyandiko bakayemeza nyine ngo ubwo igihe muzemewe zizajya zivuga ko ibyose birafashe iki byagarura bagiyese ntibishoboka ariko ni murebe nyine uburyo bari kureba ibintu muri Congo iyo MONUSCO iriyo bafite abasirikare barenga 12,000 na 200 ngahe ahubwo noneho bari gufata imbunda bakajya ku ruhande rw'abashaka gukora iyo genocide ntabwo aba banyaburayi mu mboni yanjye simbona ko hari ibyo batwifuriza bizima aba izi ndongozo ubona nazo zirangariye muri ibihugu byazo zidashaka kuba intwari zidashaka kuzabingira kamaro n'ama generation azaba yaraje akabaho nk'ama generation ari useless imbere y'abaturage bayo nuvuga ngo Kongo irategereje yifashe mu maboko iri gutabaza umwisi n'umugenzi bategereje yuko ishyano ribanza rikagwa koko ryeruye hanyuma wenda hazaboneka intwari zikarukora kirya gihugu naho ubu tugatangira tukandika mu bitabo tugatangira tukiga ati genocide against Tutsi in the Republic Democratic of Congo ati UN yari iriyo yamaze imyaka 25 na SADC yagiyeyo abarundi namwe mwagiye ukora abarundi ntago kaba aragatangaza nibyo mu Rwanda ntimubyemera mwa ababigize mu ruhare murana babitse n'ibindi nk'ibyo umwanda uri kubera iwacu turawugira mu ruhare 80% 80% nitwe tubigira mu ruhare ibi byo kubeshyira abanyaburayi yego baraje bakora ibyo bakora mu nyungu zabo baraducuruza bakata imipaka turi kuryanira naho ariko twakabaye tugira uruhare rwo gukora ibyo tugomba gukora iwacu ese niba u Rwanda iki gihe bo desore kubigaruka ariko nta n'impamvu yo kubyiseguraho niba imyaka 30 ishize u Rwanda ruri sekirize gutya ruri sekiwa domene zose ziri kugenda nizitarazahuka neza zo ibimenyetso biragaragaza yuko zizahutse ngo ntimushaka kurwigiraho ngo n'umwanzi ngo yobowe n'umunyagitugu wabaho umunyagitugu umeze nka Kagame wenda namwe mwagiye muri mu gasinzira utwo tugamo mwivugisha twahagarara two kuvuga ngo urabona ngo twarashize n'ibindi wabaha amahirwe uretse ko bigoye kuko umuntu nkawe sinzi wenda barimwe ariko sinzi batarigaragaza dono ariko mugira amahirwe ntekereza ko mwanatangiye kubyivugira kuko hano ku marezo sosiyo biriho wamamagara ati ngwino unyereka aho hari umuntu wabivuze ngo nzinge mbikwereke kuko mwatangiye mwumva ibintu bitazakunda ariko ibi mwarwanyaga u Rwanda muvuga ngo abanyarwanda ntiduhumeka n'abanye hari abantu bigize bavugize b'abanyarwanda ngo ntiduhumeka ngo kubera igitugu ngo mu Rwanda iyo uvuze ibi ngo bigenda iyo uvuze ibi nyine bikugira bingaruka ubu sinzi niba hari umubare munini w'abarundi bakiri ariko abarundi disinda bashimiye abarundi nubwo mugira mutirekwa ntitwavuga ntibyatugwa neza ariko benshi sibyo benshi muri bo baragira bati u Rwanda utwawe neza ibintu ni amahoro ati yaba indongozi zacu zemeraga kwigira ku ndongozi zanyu kabone nubwo bitaba neza 100% bivuze iki hari abo babaye babanje kuba manipulatinga barababwira bati rega u Rwanda buriya impamvu mubona nta myigaragambyo nuko nta bwisanzure murashaka twigaragambye nko muri Congo ngo kugira ngo bwisanzure bubonekere murashaka haba imidugararo nk'iyo muri za demir dis hariye Burundi ngo kugira ngo mubone yuko u Rwanda ngo hari ubwisanzure no aho si mu Rwanda
ariko kuko ngo mu Rwanda ngo batigaragambye ngo tubone abantu bari gutwika inteko ishinga amategeko ngo bari kuginya bugogo batera ibisasu bagiye mu biro babimene n'ibindi nk'ibyo ngo se ngo mu Rwanda ngo hari ubwisanzure ni murewe ibintu biri kubera muri Kenya ngo kuko nka biriya byose tutarabibona Kigali ngo se ngo abanyarwanda ngo baravuga iyo uri kuvuga ubusa byo wabizira rwose reka nkoresha iyo mvugo ntabwo iki ari ntabwo ino myaka 30 yabishize abantu tuzi uko umuntu aryama bugacya bukongera bugacya ujye guhangana n'urugamba rwo kwishakira akazi wenda kanakabura kamara umwaka gahiga ariko nibura afite ubwo buryo bwo kugenda afite ubwo buryo bwo kujya kuri field yo gushaka uko kazi kare none nibura desordre nange kugira ibi bihugu byacu ako kazi urajya kugashaka kadahari no kugeraho kari bidashoboka cyangwa no kugira inzira ukagiye kugahigiramo naza ari impossible so rero byanga bikunda narebye ibi bintu biri kubikinca sande ibi bintu zindongozi ziri gukora ntagira nti icyakora urusasu abahanga bagaragaza uko urusasu atari uburyo bwiza cyane bwo kugera ku mahoro ariko akaba n'abavuga ngo city verape on prepare la guerre ubwo nibwo buryo buba busigaye nyine iyo ushaka amahoro intambara urayitegura ukanayikora byaba ngombwa iyo 23 yatakambye kenshi igira iti byakunda tukaganira twakicira ku meza y'ibiganiro tukababwira ibikenewe tukababwira ibiri gupfa Cheseke datuhenze kurasa cyane yizerera mu iki gihugu cy'abasirikari ngo uyu musaruro kiri kumugezaho ubyo nta uribuze kubitindaho hano rwuze kugira ikintu abikoraho cyane ubu gice kimwe reka tugishyire mu maboko y'abasirikari ikindi tugishyire mu maboko y'abasenga y'abanyamasengesho kuko byose buriya birakorana hanyuma uko Imana izagenda ibyumva izakurira mu basirikari bari kurwandira impamvu nzima cyangwa ukiza ibihuze n'abandi basenga nabo basengera impamvu nzima nuko tubona insinzi nyine nyuma ya none byanga bikunda ntago ntekereza yuko aka karere kazahura muri aka kavuyo kabagabo bafite bashyize ibifi imbere akarere karababaye akarere karatakaza abantu bicwa bitakabaye ngombwa ko bica bicwa akarere gafite impunzi mu bihugu batakabaye barimo barafite inkomoko barafite imitungo mu bihugu bavukamwo barafite ibisekuru mu bihugu bavukamwo ariko ni impunzi batagiraho barara bababaye abana babo ntibiga n'ibindi nk'ibyo byose kubwo ubutegetsi bubi uri muri bimwe muri bihugu byacu abenshi nimushaka kubivuga abenshi bavuga ko ngo ari ubwoba abenshi bavuga ko ngo ari politiki ngo ntawagira icyayivugaho kugira ngo muzarambe ku isi jonera babwiye ngo turya kugira ngo tubeho turya kugira ngo tubeho ntitubeho kugira ngo turye nuvuga ngo ntabwo inshingano zatuzanye hano ari ukurya biba ngombwa ngo turye kugira ngo dukomeze tubeho bivuze iki nyuma yo kurya hari izindi inshingano zikomeye dufite rero ibyo kuza ukavuga bitameze neza ngo mukaba nta kintu mushaka ko tubivuga naho dutanga ibitekerezo ngo muzakunde murambe uzarambira hehe umuriro uri kugucana hejo uyi Kongo urabona wayirambana bikomeje gutya ejo n'ejo bundi duhura mu nduru zimeze gutya so umusanzu wacu turakomeza kuwutanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo ibyiza dufite iwacu byambuke bigere no mu baturanyi ku kiguzi icyo ari cyo cyose kandi birashoboka so nibyo nanifuje ko twiganiraho muri iki gitondo rero ninsubikira ahangaha ntabwo ndaba ngiye kure y'ukuri nimba shimira biciye mugakurikira ikiganiro namwe nkabasabira n'umugisha ntabwo mu by'ukuri ndaba ngiye kure y'ukuri Imana iduhane umugisha nibuze kuza amasaha ari imbere blessings over blessing